Ese yahamagara ambulance, man, kuko ibi ntabwo ari ibyo. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Kandi yari muzima n'ubundi, man. Hano hari ese hano hari urukora, man, mufate, man. Umuntu yasaze, nyegeje gukiza none muri kunangira. Tutu ngorora muzu. Unkinga nazagu. Cyamaye nka data. Sinjyaguhamagaye, wasanga ari ya ndaya nyagiye umutima wamfashije. Dore amazi mu muhumuriye ese ntazira abagore, man, ntazira abagore. Nakucyanye ntabwo ari muzima. Ntazira abagore koko, byarangiye rwose. Imena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man. Ntuke wakihanganye namake fate igiti kiri hejuru yanjye cy'agasambi gato kihwa. Kihe ni ikindi? Kuzi ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zagiye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi mutabazi rwose Rwamagana. Guciraho. Guciraho, yaciriyeho, reka byikorere. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusaba? Tumujyane. Haguruka mwebwe. Gake, genda gashaka. Ntareko se. Tumujyane. Koko. Yes. Arakurikira. Nimfe, man. Inkuru, man, inkuru. Mu izina rya Yesu, ibi ni ikira isi ya koko. Nanjye ndavunitse, man, nanjye ndavunitse, man. Amaze iminsi 2 yarasaze. Ukuntu ari umusore mwiza, ubyibuka ko neza ukuntu yasaga, Bano bamfasha. ukuntu yambaraga. Hariya bamwoze, bamwoze, mama ari muganga, ariko muganga baramushyira muganga ndamujyamo yashyi. Zana amazi, mwana, zana amazi. Wamfashije. Zana amazi mu muhumuriye. Usike mu mutwe. Oya, bazi mwicaze neza. Umwicaze, usike mu Gake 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 gake. Usike mu Gake gake, kugira ngo nibi cyane. Banzo banzo iryo toka ryawe nawe. Bamukumisha mitaka mu mutwe nawe bya. Mutangiza urwo rukweto. Muhema arapfa, nawe urazana ikintu. Ngamaze iminsi 2, man, hano nyuma y'ikiganiro babonye. Kweri muzima. Ariko mose cyagiye twasohoye. Maze kwisoma mu gati wa muvana baba. Ese ntazira abagore, man, ntazira abagore. Nakucyanye ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko, byarangiye rwose. Imena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man, umuntu. Fasha duterure. Umuntu, man, afite agaciro mu gihugu. Wake fasha telefone yanjye turiterura nura mugabo. Uyu mugabo nta mutima. Hangane mama, kwihangana. Terura tujyana nakumve na moto. Mutima bwa moto, man. Sinajye tugende duhagaze bafite kujya kwa muganga. Nuru nyine se namugezaho n'amaguru. Mutabazi Imana ajya avura ibisazi ikatwereka ibyakozwe n'abandi mukwihangana. Hangane mama ke hasi arimo guturufuza Imana do. Imana irahari, tumujyane kuri yakana. Muganga ko yamusanze hano? Kwa muganga. Wahamagaye muganga akamusanga hano? Muganga. Araza cyatuma no kuri telefone aravuga. Kuri telefone, man, si ubona muntu yarimo aradupfana. Noneho reka tumujyane muri kano gatsiko. Hano hari n'amazi. Reka tumujyane mugabo mugabo muryango. Ayo mazi nanywebwa ra. Ushaka kunywa amazi? Eh. Nawe umufashe mama ke. Aba we. Mama ke, narabivuze, umuturanyi wawe mama ke. Mama ke wakihanganye mama ke. Mama ke, nkutabaje ariko ndi umwana mubi. Mama ke, nkutabaje ndi umwana mubi. Uratinya Imana, avugisha ukuri. Yego mama ke, yego, ndi umwana kuko naguhamagaye. Buretse gato. Cyohereza injyana. Amatipe yaza sha. Batita base, reka isamba ng'imyumbati. Alo mugana, nanjye kuguhamagara. Ibyo wansabye byose nabibonye. Eh? Amafoto n'amazina byose nabikoze, nabikohereje n'aya mafaranga 85,500. Ngo iki? Aka kana barakaroze. Yarazwe n'inshuti yako kagore gafite ubuntu bw'ubudirede sha. Ngo iki? Ngo yarazwe n'inshuti y'aka kagore gafite ubudirede. Wambwira ko nkumva. Ngo yarazwe n'inshuti y'uno mugore ufite amadirede. Yego, gatwite sha, gatwite ni kukabona sha. Aratwite nyine, n'umugore we nyine yamuteye inda muga nkuko. Nayibonye sha, mukana we, nayibonye. None se mugabo, uradufasha ko ibyo dusabye twabikoze, hanyuma ibisigaye tukazabigukorera washoje igikorwa? Ah, rero akana. Ntabwo ndi kuva. Eh? We akana we. Ni umunyamakuru muvugana nk'uko namwe ndabibafashamo. Ndabizi sha, akana, ndabizi, gusa gutesha umutwe sha, ndabizi sha, akana we. Yego, rero akana we. Yego. Ikiri hejuru yawe. Kate. Kiri hejuru yawe uca agashami gato kihwa. Igiti kiri hejuru yanjye cy'agashami gato kihwa. Kirere iki ngiki? Igiti sha, akana we. Ndimo ndakibona, igiti kiho. Iki ngiki kivura uburemba sha, akana we. Kivura? Uburemba. Uburemba, akana, abandi bose. Baramuroze kandi arogwa n'umugore w'inshuti y'uyu nguyu. Yego sha, nayibonye akana, ariko uwamuroze yakizamuha ibihano sha, akana we. Muzamujyana bamuroze. Uzamwica sha, uzamusava sha, uzamukora iki, wakana we? Oya, ntabwo umuntu wese yagira nabi ngo yiturwe inabi, ariko nawe noneho bazamujyana umuga. Ariko sha, uzi ko kuguhari, wakana we, ntabwo ujya mu bantu bagirira abandi ba nabi sha, wakana. Ah, ndakuzi, garuza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaje ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi Urakubaza sha, wakana we. Ngo ngere ngo mfate ngo igiti akurahiye. Dore ni iki ngiki. Muga. Ngubu. Ko hariyo amahwa Hano wowe. Ntakizanye. Waga. Kirajomba nagira witonze. Waga, ko mfashe ishami ryacyo, nta kibazo, mfata ishami. Gatoya, wakana we. Ndagaha gato. Gukandagiraho. Aka ngaka? Agaho kanga. Si wabikoze neza. Antonda ariko. Kako kubwire ko. Yego. Ubundi bisa. Nabikoze, aze wasize aho ngaho. Papa, nta gahinda mfite utakitayeho. Asa umukurikira gutyo fanga nanjye se uransubi. Yego muga. Iyo umugore akiriwe, wakana we. Ukiraho. Ngaciraho, yaciriyeho. Akiri umutetsi, wakana we. Kiro kabiri yabikoze. Ufite umurongo hano ashaka we. Njyewe se njombeho nazombyeho. Mbe cyane. Utamwica, utamwica. Utamwica ariko. Nazombyeho. Kugeza gatoya sha, itazazamuka, wakana we. Ntegereze gato, agiye kuzanzamuka nose arakura ikihe kimuga aretakira. Umutima utangiye kugira. Kagiye gupfa se kandi, kagiye gupfa. Eh. Urabona kagiye gupfa isi. Umutima mucira kuri uru rugwe wandetse se, wandetse urebe wake wandetse nyine asunika nyine se wandetse kamwe urebe. Siko ko muganga. Ngo mujya mucira kuri uyu mugore, kuri umugore ufite utudirede. None se muga nagakira bya nyabyo cyangwa no kugira ngo agere mu rugo ibintu urabyikorera? Arahagurutse. Ibindi karabyikorera. Arahagurutse. Mufasha ahubwo mwicaze. Arahagurutse, reka muganga ajye kubyikorera. Nyamara arahaguruka, reka turebe, mureke uzo turamamuke. Mugenzi gato. Turebe, tureke abyikorera. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusanga. Tumujyane. Haguruka mwebwe. Gake, genda gake. Ariko se. Tumujyane. Koko. Yesu. Abakurikiraho iki? Arimo aribarangura muga. Kadashaka kumurugura. Arimo aribarangura muga. Muganga afite imbaraga, reka tureke muke babaretse. Muke tu. Muga arimo arigaragura, ntabwo arabyuka, arimo arigaragura. Ubundi si kutumbwira ngo nindeke ku mugabo wanjye waneye inda kwe. Ngo uri bukubwa make baretse. Ni uri kubikora siko. Muganga arimo arabikora ariko waretse mubwi ase wundi waretse ndagusiga hano. Ko abanye muke sigo. Arakigaragura muga, komeza utubwire. Baragwamo hariya we. Arahita arahagurutse, ngo nguki? Ngo cya giti. Ngo cya giti nakimwigira. Ngo kimukubita Cya igiti. giti nakimwigira. Cya giti murekuze. Muganga niba akora ibyo, bamurekuje ngo tumucyure iwacu. Nongere, nongeye. Wongere mukubite. Mukubite. Ntabwo ni mukubite. Mukubite, mukubite. Yego. Mukubite inka. Yego. Mushorere nk'ushoreye inka. Yego, yego. Mucyure wabo wa mugore, wa mugore muka wazana. Ngo ni mucyure wa, ngo mucyure, ngo mucyure wawe nyine. Umugabo vugana nawe. Kamajya ngo vugana nawe. Ivugishije Oui. umuganga. Mubyeyi. Vugana na muganga. Akana. Oui. Uwo mugabo wari wawushaka. Mujyane mu rugo, arahita akira se? Ngo nguki? Ngo mujyane, umva ibindi birakurikiranye. Ibindi Ngo mujyane unose ubona atarimo arebuka. Ego. Ko ndagenda yunamaza. None se? Mujyana gake tumwirukansa, ariko ndahwerera mu nzira. Ari kugenda yunamye, nicyo kibazo. Arakira isiya. Mubwire. Isiya. Ibyanyu nabyirangirije. Ndarakira. None se ibyo yakoze urahita ubona atatomboka woze ahantu yamanitse wowe? Uzane kubise ukuntu hangana yarameze. Umva mama ke. Arakira koko. Mujyane njye. None Nabyirangirije. se? None se muga? Mugabo, ndetse ko nkibariza ibibazo byanjye ubu. Nyine bujyana umugabo wa murekuze turebe. Murekure, murekure, murekure yijyane. Muga. Mwegere. None se? Zana ngufashe bamwumva ariko. Umugabo wanjye ninde wamuroze? Babivuze numva. Ni mushuti wawe. Umushuti wanjye. Ngo wa mugore. Hari umugore nigeze kubasangana. Ni uwo nguwo nyine yavuze nyine. Nyagasani we. Kameramani, turashoje ibyacu, turabishoje. Ibindi muganga bikora. Yesu we. Reka dusoreze hano, ni ka kazi gakomeye kandi katoroshye. Imana ibarinde.